Nakora prank nkayizanamo ubuyobozi. Njyewe nijoro navuye muri RIB mu bya cyber attack, bajya ngo bandebere abantu, ariko sinabarenganya. Ibintu byose mwabifashe nka prank, kugeza naho nyine mwumva ko nshobora kwifata. Ese iyo filime bababwiye ngo ndi gutwikira, iyo filime yabije kwinjiza amafaranga yatuma mfata iminsi ingana gutya yose ntafite ikintu ndi gusohora? Muribuka ko izo channel enye zasohoragaho video buri munsi. Bambwiye ko bishobora gufata nk'icyumweru nyine mu kuba bazigarura, ariko ubu ntabwo tubizi nyine n'izagiye muri ko ya yindi ya Philipite yagiye burundu. Reka tubare wenda kuri iki cyumweru. Iki cyumweru tukibaza dusanga ni video 28 naba mombye. Video 28 ni nyinshi cyane kuri njyewe, bitewe nyine n'abo bagomba guhembwa, n'abo bagomba kwishyurwa bazikamiye cyane, ko ndanazifite nyine video ntabwo gusohora. Mfite kumva mfite video za Mayari nasohora nk'amezi 2, mfite Kwizera nasohora ibyumweru 2, mfite za Big Mind. Big Mind barasigaye imwe, ariko uno munsi ukagomba kujya gushootinga, urukumva. Mfite izo ku yindi channel nanone zo ziranahari nyinshi, zigera nko muri 12 n'iza Big Mind. Mfite izindi nyine zindi za zindi nababwiye nyine bashootinze zikamombera, zo zirahari nyinshi zigera nko muri 40 na nagasohoye nanone, urukumva. So ntabwo numva ukuntu muri kwifata ngo ni prank. Njye nabibasabye, nababwiye ati umuntu uzi ko ari umwanzi wanjye muri kano kanya bandetse, kuko sinkubeshye, nyuma y'ibi ngibi urwango nakugirira sinzi ko wazigera urwikuramo. Ushobora kugira ngo twikurire mu by'amaviews. Niba narabahaye views mutaramoze ibiganiro, mwarasibye. Murekere aho, ugikora agikora atari kunkomeretsa pe. Ikindi, ntabwo numva ko nakora prank nkayizanamo ubuyobozi. Njyewe ubwo si bwo agatuza nawe amaze kuzana ko gutuma nyine njya gukina n'ubuyobozi. Ngiki gipapuro, iyi nuzi ni kashe ya RIB, sibyo? Nijoro navuye muri RIB mu bya cyber attack, bajya ngo bandebere, kumva ntimurebe.